Nari nk'ikiganiro mperutse kumva uvuga ngo mu gihugu cy'u Rwanda hagiye kuba ikintu gikomeye. Iki kintu wavugaga kigiye kuba mu gihugu cy'u Rwanda ni iki? Naragisobanuye hariya. Yego. Hari ikintu gikomeye ndababwira ngo narabwiye ngo hari ikintu gikomeye Imana igiye gukora mu iki gihugu cy'u Rwanda. Intambara siko yaba niyo yaba twayirwana. Yego. Nyabugogo igiye guhinduka inkambi yaba y'impunzi, abantu bagiye gutoroka igihugu bagiye guhunga, imva aci gikuba ati ndahamagara abaguverineri bo mu ntara zose z'u Rwanda baye bashaka amamodoka kandi baye bubaka n'inkambi kuko Kigali igiye ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo. Cyakoze ikintu nshimira Imana nuko nyine byarangiye ari ibinyoma. Ariko nanone yari yahungabanije abantu isi yose ku buryo nyine hari n'abari batangiye kuvuga ati ariko aba bantu ntibaba bafite abantu bakorana nabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi bababwira ati mugende muvuge gutya. Aba bantu biyita abahanuzi nk'abo baza batera abantu ubwoba. Yego. Sibyo? Yego. Bakaza batera abantu ubwoba ngo intambara. Nge nababwiye ngo intambara niyo yaza abanyarwanda twahirwana. Yego. Kuko intambara twaciyemo ni nyinshi. Njyewe ndi umuhanuzi sengera igihugu cyanjye. Yego. Kandi kuba sengera igihugu ndagikunda. Yes. Kuko ibyo abanyarwanda twaciyemo nta utabizi. Yego. Biteye ubwoba ntabwo umuntu yifuza gusubira hariya. Yego. Nge sindi umunyapolitike. Yego. Sibyo. Ariko Imana ibantumye mu banyapolitike. Yego. Nagenda nka kuburenganzira. Yego. Nta muntu Kagame asubiza inyuma. Yego. Sibyo. Najya kuba bishinzwe nkagenda bakamura urupapuro runyinjizayo. Navuga nti nabonye abanzi baturuka hanahana. Yego. Ntabwo najya ku mashosho media ngo mahamura abantu. Kuba naje ahangaha ejo bundi munyandikira ngo ndimo ndabasaba. Reka kuma ndagusaba se ubundi wowe ufite iki? ETN abantu barimo baragenda bababazwa nuko urimo uragenda uvuga ubutumwa ariko ukavuga cyane ku matorero by'umwihariko ADPR biri kugenda bibababaza. Ese nta buryo wajya uvuga ubutumwa ariko utavuze ririya torero wenda ko abantu baba babibona nabi wenda ririya dini? Rero yego, ririya dini ntimugafate ibintu ngo mubibatize nubwo wenda arimwo itorero riri. Yego. Ubugingo TV One. Reka tubasuze cyane shuti bavandimwe, tubifurize amahoro y'Imana. Tubifurize kugubwa neza cyane, urukundo rw'Imana no gufashwa n'umwuka wera. Nyamuneka bibane namwe iminsi yose. Nge DJP hanyuma Ubugingo TV One bukomeje kubifuriza kugubwa neza ndetse no kubashimira cyane kuko mwakomeje kutuba hafi ndetse no gukanda subscribe, mukomeje kugenda mutwereka urukundo muri comments zigiye zitandukanye. Reka tubabwire ngo nukuri muri abantu b'umumaro, muri abantu b'umugisha. Imana iduhana umugisha. Hanyuma murimo murabona kuri kamera zacu umuvandimwe si ubwa mbere tumwakiriye, naza kuvuga murahita mumumenya. Reka tumwakire rero atwibwire hanyuma ducane umuriro. Uri tayari ko numva ashaka ko ducane umuriro? Tayari, tugomba gucana umuriro ku buryo naba wota agahuruka dayimoni kagomba gushya. Amazina harya wakibutse? Amazina ni Profete Tsiyene Baranzi. Ndabasuhuje kandi mwese Imana ibahe umugisha. Profete Tsiyene, ndagira ngo dusengere iki kiganiro. Uri data wa twese mwiza, ahabwa icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndetse no mwisoza. Mavuta aboneke ku banyarwanda, mavuta aboneke mu banyarwanda. Kuri imbaraga z'abadayimoni. N'isi ni yasi. Twe kuvuga ubwacu, ahubwo tuvuge tuvugishijwe nawe. Bigaragaze ma. Ni mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'umwuka wera. Amen. Amen. Profete Tsiyene. Karame, karame. Iryo ryinyo ryawe ryabaye iki? Nawe rero. N'ubwibone bwinshi nari mfite. Urazamura mikoro gatoya. N'ubwibone bwinshi nari mfite. N'ubwibone bwinshi cyangwa bagukubiseho icupa wa uri mu kabari? Bisa nabyo, ariko aho ngaho rwose mbaza ibindi tube tuhasimbutse. N'ubwibone bwinshi nari mfite. Najyaga seka kera ndi umusore, abakobwa n'abadamu bakava mu byabo. Dore ko mu by'ukuri umuntu anarebye usibye ubushaje, ariko ubona ko hirya wari akazungu zungu. Nari umva sha, usaza si ugusahurwa.
ati gusaza no gusahurwa ariko nanone kandi uracyari muto cyakoze hari igihe umuntu iyo njya nkunda kwigisha ku cyigisho cyitwa ingaruka y'icyaha iyo umuntu yizirinze cyane mu byaha harabo baca amaboko iyo baje kwihana yego iyo baje kwihana imana ntiyabasubiza amaboko harabo bakura amaso iyo baje kwihana imana ntiyabasubiza amaso cyakoze ibabarira ibyaha njyewe rero nitabye imana ariko inkuya amenyo ubona abiri witabye imana ari kwigukuya amenyo nimvuga kwitaba imana rega umuntu yego witabye imana ntago ari uwapfuye gusa mutaza kunyumva nabi kuko bibiliya narayisomye irambwira ngo abo yahamagaye yego sibyo yego abo yatoranye ukuvuga ngo mbere yahamagaye yarabatsindishirije irangije irabatoranye niko mu gitabo cy'abaroma ibice 8 havuga abo yahamagaye kandi iyo umuntu ahamagaye kimanuka yego kimanuka karame ni witabye se yego imana ihamagaye umuntu aritaba nyine yego nanjye nitabye imana we witabye ariko yagukuye amenyo amenyo abiri inkuye mu kabari nta muntu wabwirije ubutumwa bwiza wenda wowe ushobora kuba waricaye mu rusengero bakabwiriza ukumva umwuka gukozaho ukajya gupfukama njye ntago nagiye gupfukama imana yansanze mu gicuku cya nijoro yego irampamagara irambwira ati mwana wanjye ibi ni ibiki ibi ni ibiki ibi ni ibiki urimo njye nabyirukiye muri za kanyanga mbyiruka ku kintu cyitwa urumogi mu gihe cyashize watubwiye yuko mu kiganiro twabanjije watubwiye yuko wabaye imfubyi ukiri muto ubwo buzima nibwo bwagushyize ubwo buzima bw'ubupfubyi nibwo bwagushyize mu biyobyabwenge njyewe ubuzima nakuriyemo kuko nakuze ntawo unyitaho yego sibyo urumva nakuze nta babyeyi mfite nakuze ntawo unyitaho namenyaga ubuzima bwanjye yego sibyo yego bwatumye mba nk'ikihebe yego njya mu biyobyabwenge bimaramo igihe yego bimaramo igihe mba mu tubari nkora amafuti menshi yego ariko nshimiye imana yampamagaye ikangira umwana wayo yampamagara nanjye nkitaba yego ariko natinze cyane kwitaba yego niyo mpamvu naje nta menyo mfite yuzuye yego niyo mpamvu naje nta menyo mfite yuzuye ariko ntacyo bitwaye yego ubu ndimo ndavuga imbaraga z'imana ndimo ndavuga gukomera kw'imana ndimo ndahangana n'ibintu birimo kwangiza umurimo w'imana yego sibyo njyewe ni ukuvuga ngo imana impamagariye kuza gukuraho imyanda yose uri mu murimo w'imana yego nicyo iguhamagariye nicyo yampamagariye etienne umuntu aramutse akumvishe ugeze ku rwego rwo kwiyita profete byakumvikana ko kugira ngo iri zina ube unagera ku rwego rwo kuribwira abantu profete bishoboka ko hari ibyo waba warahanuye bigasohora ni nk'ibiki ntago nshobora gusubira mu byo nahanuye kuko ubu ngubu magingo ubu nta muntu urampamagara ngo abimbaze ariko nibyo kugira profete ibyahanuwe byose byarasohoye yego ndahera ku nsengero yego zarafunzwe yego sibyo urumva neza bivuze ko wari warahanuye ko insengero zigiye gufungwa ibyo bintu ugiye ntabwo mbizi ibyo birakureba urumva neza yego niba utabizi ugende ku macana uzabibona yego bivuze ngo mbere y'uko insengero zifungwa wari umaze iminsi uvuga yuko zigiye gufungwa narahanuye nubwo atari njye wahanuye njyenyine yego ariko narahanuye mu bahanuye ko insengero zigiye gufungwa nanjye ndimo yego ese imana ikubwira ko insengero zigiye gufungwa ntabwo yakubwiye ko zizanafungurwa ko hari umuntu undi urwara mu mwanya washize ko mu busanza batangiye kuzisenya batangiye kuzishyira hasi none imana ikubwira yakubwiye ko insengero zifunzwe gusa ntiyakubwira ko zizanafungurwa muri adeperi insengero ifite yego zirenga mu bihumbi bingahe bagiye gusenyamo igihumbi n'ebyiri yego urankurikiye neza igihumbi n'ebyiri nabibwiye abantu n'ebyiri ni igihumbi n'ebyiri yego niko nababwiye ni igihumbi n'ebyiri yego zigiye gusenywa yego sibyo yego rero nubwo bazisenye yego bakazisenye yego
hari n'izindi zizafungurwa yego ntago bazazikuraho zose hari umuntu wanditse ku kiganiro duherutse kugirana aragira ati Iroma uhayiruka kera uzajye yurebe ko utubaka kiriziya sha undaragira ati uwo muntu wari waburaye ko wamumenye wamumariye iki wowe niba urukundo rufite ubundi umuntu muzima yita kubye ntabwo arebe iby'abandi reka mbanze nkubwire nge ntago nzafata ibihumbi bitanu cyangwa igihumbi ngo ngende mfashe urugero reka nkubwire nubona uriya muryango yego yego Pastor Koroduri yego utumye nana muvugaho ubona muri iyi minsi yafashe bari yabana bo kwa Theogene umuryango wa Theogene nyakwigendera yego akagara akigaragaza neza yego ngo yafashe abana ajya kugira ngo kubafasha yego ngewe mu gukorera imana ntago mbashaka ngo nibakaboko kamwe gatanze akandi kabimenye bivuze ngo ntago naza ngo ahanga ngo nkubwire yuko nafashije runaka yego sibyo yego bibiri iravuga ngo ukuboko kubiryo ni gutanga uko ibumasa ni kuzabimenya nebwe rero mugaragara gucya mukatwereka ko mwafashije abantu kandi hari ikindi mwishakira ariko se reka mbanze mbabwire yego nubona biriya bintu bya Pastor Korode yego birangiye neza yego uzamva uzamenye ko ntasenga bizagenda bite nge uzakora ubushakashatsi ko kujye kurakuba ari abana Pastor Korode abafasha ese ikibazo kuko yatweretse bava mu rugo amujyanye ku ishuri bagera no mu majyepfo bagera ihuye bava mu modoka baratwereka binjira no mu kigo byose barabitweretse nese ubundi biriya byabitumariye iki byari ngombwa ngo tubirebe ikibazo cyane barabikoze ikibazo ro nibaza nonaha Etienne naho abandika ibintu nkabi iyo umuntu yanditse akavuga ngo ibyiza nuko wareba ibikureba ukita ku byawe ntiwite ku byabandi ndibaza ese abangaba nibaba uko dushinzwe kuba twamenye iby'abandi cyangwa dushinzwe kuba twamenye ibyacu kugira ngo uyu muntu arusheho gusobanukirwa neza nkiraha twebwe turi amaso y'abandi kandi yo tubwiriza ubutumwa tuba tubabwira tubabwiriza gukora ibyiza ngende ijisho rya mugenzi ndi ijisho ryawe ukaba ijisho rya mugenzi wawe kuko na perezida wacu ngo buri muntu wese abe ijisho rya mugenzi wiwe amenye uko yaramutse amenye uko umuturanyi ameze bisobanuye ko rero umuntu uvuga ko warebye bitakureba ari ukwibeshya ahubwo ko ibyo warebye ebikureba ibyo narebye birandeba yego sibyo kandi rekana namusubiza ntagashinzwe kumenya ibyo nakoze ngewe nababwiye ko ningira neza ntago nzigaragaza ngaha ngo nakoze iki nafashije abantu yego reka abazimu aba ni abazimu ahubwo mugomba gucyaha abazimu niba nawe ujye ubikora nge ntabwo njya mbikora sibyo mwakurikije bibiri uri murasabiriza yabimbwiye mu gikari aravuga ati ati uyu nguyu we ati ndamunenze kuko mu by'ukuri afite ikibazo cyo kuvuga ko abantu batamuha ngo abantu babakire ngo ntibaguha naramusabye se birango ni ibintu by'umuco mubi narabasabye mu biganiro byose oya wavugaga ko abantu babaye ibisambo bafite yego babaye ibisambo wenda ko bavuga ibigoramye yego niko yego ndana wibagiwe uyu mugani yego ariko bavuga ibigoramye imihorika ikagira ite ikaraka yego nese bidahari nibiki reka mbanze nkubwire aravuga ko ibyabo ni ibyabo ntabwo wakagombye kubitekerezaho kandi nyine ari ibyo baruhiye iki ni igisambo ahubwo ukitondera uwo nawe ni igisambo oya gye siko nabibona mbese uwo muntu yatanga ahubwo nge ntabwo ariko nabibona niba nicaye ahangaha ntavuganira umuntu ntavuga ibitagenda neza sibyo wowe urinde kuza usenya ibyo bintu kandi buri muntu wese abibona yego sibyo ngewe nshimiye abantu bose barimo kurwanya ikibi mu uyu murimo w'Imana yego nshimiye umuntu wese
uzimbe imbera akabwiza abantu kuri akababwira ibibarimo ahubwo abangaba banditse ibingibi izi comment zitukana amagambo nkaya akakaye nkaya abangaba ni babandi batarakebwa mu mitima yabo nuko yanga amagambo yabakozemo uti amagambo yabakozemo amagambo yabakoze ku mutima yego niyo mpamvu ubona abantu barakaye barimo kutukana kuri yego sibyo yego ntawe nzasaba yego kandi mwabariye bose banditse ayo magambo nta nuwampaye yego nta nuwo nsaba niceye hano nta nuwo nsaba yego sibyo yego nditunze yego ntunze famiye yanjye yego sibyo rero ibyo ntabirenze wa mugani wabikigiye etsiyene uri umuhanuzi ariko leta igikunda kugirana ibibazo bikomeye na bimwe mu bintu mujya mutangaza nk'ubuhanuzi tuvuge n'urugero kifata uti intambara irabaye mu gihugu uti abantu bagiye guhunga igihugu bagiye gutoroka nibindi byinshi nk'ibyo ngibyo nyine ariko ngo mu byukuri bigamije gukura imitima abantu ibi bintu rimwe na rimwe cyangwa se kenshi na kenshi umuvugizi wa Ribu Thierry Murangira hajya akunda kuvuga ati nyabuneka nyabuneka ni mukore showbiz mukore ibiganiro bibafashe mu bikuremo akantu atari ko mureke guhungabanya imitima y'abanyarwanda ibi bintu we wabivugaho iki izo ntambara rero abanyarwanda ntidutinye intambara yego sibyo yego abo bavuga izo ntambara ahubwo zibarimo wowe ntujye uzivuga intambara yego kuko hari nk'ikiganiro mperutse kumva uvuga ngo mu gihugu cy'u Rwanda hagiye kuba ikintu gikomeye iki kintu wavugaga kigiye kuba mu gihugu cy'u Rwanda ni igiki naragisobanuye hariya yego hari ikintu gikomeye ndababwira ngo narabwiye ngo hari ikintu gikomeye Imana igiye gukora mu iki gihugu cy'u Rwanda yego igiye gusuka ikintu cyitwa ububyutse yego sibyo yego kubujwa n'umuntu n'umuntu utumvaga ibi bintu by'Imana agiye kubyumva hariya nabi basobanure okay sibyo muyandi magambo icyo kintu wavugaga we n'ububyutse n'ububyutse bugiye kuba buri muntu wese akamenya Imana agahindukirira Uwiteka okay sibyo yego ibyo kuvuga intambara n'izibarimwo n'izo bifitemwo nazo nibabanze barwane nazo yego sibyo intambara siko yaba niyo yaba twayirwana yego eh twagiye tubona hari nk'umwe mu bagabo wigeze ahaguruka witwa Nibishaka Theogene ahaguruka avuga ati nyabugogo igiye guhinduka inkambi y'impunzi abantu bagiye gutoroka igihugu bagiye guhunga imva aci igikuba ati ndahamagara abaguverineri bo mu ntara zose z'u Rwanda bayo bashaka amamodoka kandi bayo bubaka n'inkambi kuko Kigali igiye ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo cyakoze ikintu nshimira Imana nuko nyine byarangiye ari ibinyoma ariko nanone yari yahungabanije abantu isi yose ku buryo nyine hari n'abari batangiye kuvuga ariko aba bantu ntibaba bafite abantu bakorana nabo mu buryo bumwe cyangwa ubundi bababwira ati mugende muvuge gutya muhungabanye igihugu mukuru abantu umutima ubundi ibi bintu wowe ubibona ute etienne reka mbanze ngo nshimire leta yacu yego ahubwo yinjire neza yego sibyo aba bantu biyita abahanuzi nkabo baza batera abantu ubwoba yego sibyo yego bakaza batera abantu ubwoba ngo intambara intambara nge nababwiye ngo intambara niyo yaza abanyarwanda twahirwana yego kuko intambara twaciyemo ni nyinshi yego nizo duhora ducamo ni nyinshi rega burya intambara ni nyinshi ese bura nuko ari mwe mwazirwana cyangwa nuko uwiteka urebera urwanda uwiteka akorera muri twe yego sibyo yego niyo mpamvu iyi myanda yose ibera ahangaha Imana ije kuyikubura sibyo yego aba bantu rero baza batera abantu ubwoba siko intambara itaba yego niba Imana yanakubwiye intambara wiza guhahamura abantu genda usengere iyo message yego sibyo genda usengere iyo message cyangwa usange abashinzwe ibyo bintu barahari yego ubabwira ati message nabonye gucya bimeze gucya na gucya sibyo buriya wemerewe kuba wabona
wenda nk'umwanzi agiye gutera igihugu ukaba wagenda ukegera nk'ingabo nka ministeri y'ingabo cyangwa nkare kuri presidence ukagenda ukavuga uti giye nabonye hari umwanzi nahishuriwe mbona umwanzi ashaka gutera igihugu urabyemerewe ngewe ndo muhanuzi sengera igihugu cyanjye kandi kuba sengera igihugu ndagikunda yes kuko ibyo abanyarwanda twaciyemo nta utabizi yego biteye ubwoba ntabwo umuntu yifuza gusubira hariya yego sibyo munankurikire neza nge se ndi umunyapolitike yego sibyo ariko imana ibantumye mu banyapolitike nagenda nka kuburenganzira yego nta muntu kagama subiza inyuma yego sibyo najya kuba bishinzwe nkagenda bakamura urupapuro runyinjizayo nabwo nti nabonye abanzi baturuka hanahana ntago najya ku mashosho media ngo mahamura abantu yego sibyo ntago ari cyo nahamagare yego reka reka uhereye kera muri bibiliya yego abahanuzi bo nibo bitwaga babamenya yego sibyo abahanuzi babitaga babamenya iyo umuhanuzi yabonaga message ku gihugu cyangwa akabona message ku mwami yego yarabisabaga akagenda gahura n'umwana yego sibyo akamuha message urumva neza yego yamara kumuha message umwami akayumva cyangwa akayihore yego kuko abami bose ntibumvaga kimwe muri bibiliya ni nako ubuzima bwubatse abami bose ntibumva kimwe yego sibyo nkajyana message nanjye nka ukayijyana bigomba kujyanwa ahigenewe ahigomba kugera mu yandi magambo ukayijyana aho igenewe utayizanye ku nayizanye hano kuri social media ngo mahamura ba mu bwenge mfite imana yampaye impano y'ubwenge yarabumpaye pe etienne mu bisanzwe mu minsi yashize nabwiye abantu yego ndababwanye sindi umunyapolitike yego sinteze no kuba we yego sibyo nta nicyo ngomba guhutaza mw'uyu murimo icyakora icyo nzasanga gihutaye nzagihutaza kandi nkoresheje iki ijambo ry'imana yego ngo ibyo gusenya nzabisenya ibyo kubaka mbyubake mu byo nshinzwe kubaka igihugu n'imitima y'abanyarwanda etienne iyo ugiye kureba ubona uyu munsi hari abantu benshi bagenda ariko imana ije guhana abo bahanuzi babuze ubwenge abo ngabo bahanuye ngo nyabugogo ngiburende ngibiki n'ibiki iririri akanyu kashobotse muragiye muri menge etienne iyo ugiye kureba usanga elisa eliya n'abandi bahanuzi bari bafite umurimo wo kurinda igihugu wasangaga ari nk'abo barinzi b'igihugu bakamenya abanyamasengesho ibivugirwa ku murere ngo mu bindi bihugu akaba yahishurirwa akamenya ngo wenda uganda ni urugero ifite umutima mubi ifite imigambi mibi ku rwanda cyangwa kongo n'ahandi noneho agatangaza ayo makuru ariko ahamagara avuga ati mureke dusenge muze dusenge tunayoboza imana inzira tuyibaze uko bizagenda ndafashijwe none abo muri uru rwanda rwacu cyangwa n'ahandi ko iyo urebye ubona babivuga mu buryo bwo kwishakira ibiryo bakabivuga mu buryo bwo kwishakira izina ese wowe imana ikubwira iki mu bigendanye na bene ibi cyangwa se ku gihugu cy'u rwanda n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo nababwiye ngo intambara abanyarwanda bifitemo mu mitima yabo yego mbere yuko bumva ko inyuma ahangaha hari intambara yego iyo inyuma ntabwo ibareba yego ahubwo babanze barwane n'izibarimo ubwo ni nk'izihe uzi intambara ubwo ufite muri wowe njyewe nta ntambara mfite mfite intambara zo gushaka kristo nk'umwami n'umukiza ushubije neza cyane mu mutima wanjye hari abantu bafite intambara yo gushaka ubutunzi yego hari abantu bafite intambara yo gushaka iby'isi ari uko bahemutse hari abantu bafite intambara ari uko bahanuye ibyo ngo nyabugogo ngirimbi ngo ibiki ngo intambara hari abantu bafite intambara yabanje akarwana n'ibyo bimurimo sibyo mbere yuko yita ku iziraho inyuma yego abo ngabo izo bifitemo ntibabanze barwane nazo twebwe nta ntambara dufite mfite ubwoba etienne urimo uraza kuri social media uri umuhanuzi kandi
namye ndeba mu gihe gishize turi kumwe mbona uburyo abantu baba guhamagara urati insengera urati insengera hari n'uwakubaje ati rwose ndashaka kugira ngo nkuyoboze inzira hari ikintu nari ngiye gukora ariko nsanga ntagikora ntabanje kukubaza abenshi rero mugenda muza hano muri bazima ariko uko iminsi igenda yicuma niba ari impamvu yaba bakurikirana niba ari impamvu yaba bahamagara niba ari impamvu yaba bahudufaranga mukagenda mutakaza umwimerere bikarangira muhindutse abo kwirwa mutukana mwanduranya musebanya mugambanirana n'ibindi byinshi nk'ibyo ngibyo wowe ubibona ute muvana ntawo nzagambanira yego nta muntu nanga kuko ntawo nazanye ku isi yego nubwo wenda nageze ahangaha kwaha mu bashashe media nkabona abantu benshi nitaga bazima beza babahanuzi nkabona bankoreye ubugome bansibiye cano yego ariko birabareba yego sibyo ntago basibye Kristo uri muri nge yego uwabimpaye azama ibindi shyiraho yego abanyarwanda bakurikirana ubwo butumwa kuko ubutumwa ntago yabusibye bundimo ni ibintu bindimo rero uko wambonye nuko nuko abanyarwanda bambonye nuko nako kubanga iby'amafaranga rero buri muntu wese yicaye ahangaha ashaka amafaranga yego nange aka kanya nicaye umpamagaye ukayamuga kandi akanyenyeri ntacyo bitwaye uwo ni umutima wawe cyangwa ni kuteye yego ufashije ntacyo bitwaye yego sibyo ndetse n'umuntu nkunda wese ntago musabye ariko kunkunda ntabikorwa mbona ntacyo bimaze yego sibyo reka nkubwiye kimana yego umuntu uzakubwira ngo aragukunda atarakugurana fanta y'igihumbi nta rukundo azaba afite yego sibyo ku munwa gusa ntabikorwa ariko uzi ko buriya Yesu yaje atwigisha urukundo akanabitwereka yego reka nkubwiye ikimenyetso cya mbere cyagaragaje yuko Yesu ibyo yavugaga urumva yego yaduha ikimenyetso cyiza yaba abantu bose bakibagamo hariya ahantu yatubuye imigati agatubura amafi nawe akicara akicarana n'abigishwa biwe n'abandi bantu bose bari baje barasangiye yego sibyo barasangiye yego rero niba ubundi ikimenyetso cy'umuntu nundi nuko umuntu agukunda niko munasangira yego sibyo yego Yesu se ntiyasangiye n'abigishwa be etsiye abantu bari kugenda kuba naje ahangaha ejo bundi munyandikira ngo ndimo ndabasaba reka kuma ndagusaba se ubundi wowe ufite iki etsiyene abantu barimo baragenda bababazwa nuko urimo uragenda uvuga ubutumwa ariko ukavuga cyane ku matorero by'umwihariko ADPR biri kugenda bibababaza ese nta buryo wajye uvuga ubutumwa ariko utavuze ririya torero wenda ko abantu baba babibona nabi wenda ririya dini rero yego ririya dini mugafata ibintu ngo mubibatize nubwo wenda arimwo itorero riri yego wenda kuryita itorero nta kibazo yego ariko ririya dini yego sibyo rwose Imana irigarukireho irirebe yego irirebe ndetse n'andi madini yose erega buriya ndabonaga muri iyi minsi hari ikintu Imana irimo gukora yego bwa bujura by'amabandi nababwiye mu minsi yashize yego buno bubandi bwari bumaze iminsi aha ku mashosho media ububandi bwari bumaze iminsi mu nsengero Imana ije kubukura wena ubu nta kimenyetso urimo kubona urebye ntabwo namenye aho umupira uri kugenda werekeza oya amabandi arimo aracika arimo aracika buriya ko kuri social media ubona yahaje ari menshi nayo ntago akivuga ibintu bigize ndabona arimo kwihana muri iyi minsi ariko bitabaye ibyanga kugira ngo ari uko bayavumbuye bitabaye ibyanga amabandi urabona ko yari arimo kwisubira na ba bandi bamaze iminsi ari kwisubira cyangwa ari kumwara ari guseba na ba bandi bamaze iminsi batukana hano ku mashosho media ngo ni abahanuzi ukumva umuntu ahaye undi nyina ntabwo mbeshya oya nibyo byarabaye byaragaragaye ntacyo abantu batabonye sibyo yego bano bose barimo barihana barimo barisubira nese ubu watambutse ubutumwa hano wicaye imbere ya kamera wicaye imbere ya kamera ngo arakabure dina ngo arakagira gute kandi uri umuhanuzi rwose uri umuhanuzi uri ibandi yego sibyo
Yego. Niyo mpamvu ubandi bwawe rero Imana ije kubuguhora. Yego. Sibyo? Aya mabandi Imana ije kuyakubita inkweto mu mutwe. Yego. Harurimo muri iyi hari ufite ubutumwa bw'abastari gusa muri iyi minsi wadutse. Ngo yago naramubonye mu minsi yashize. Ngo yago ngo nde ngo Tom Kroze ngo sabe ngo ndimbati ngo mwese ubwo mu butumwa afite abastari gusa. Reka mbanze nkubwire. Ubibingi burabibwira abanyarwanda ngo bibamarire iki? Nta kintu cy'ubugingo na kimwe kirimo. Yego. Sibyo. Ngwino ubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Uhanure uhugura abantu mw'uyu murimo w'Imana. Yego. Sibyo. Ubabwira ati muve mu bibi ariko twigishe nibyo ukora nawe. Yego. Sibyo. Uyu nguye rero nibande. Nibande. Ndumva ashaka kugushimira tugasoza. Hanyuma reka dusabire umugisha abantu bakomeza kudukurikirana. Kandi abanyarwanda mwese mudukurikiye muri diaspora n'ahandi mu ntara y'amajyepfo, Iburayi, muri Asia, muri Afurika, Kenya, Tanzania, Burundi, Uganda, hose mwese aho muri abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga mwese, Imana ibaha umugisha kandi Imana ibashyire mu rukundo rwo gukunda igihugu, kuko nudakunda igihugu ukunde n'abantu byanga byakunda uzabura umwanzi w'Imana. Rero Imana iraguhamagarira gukunda ijambo gukunda kunda. Hanyuma Etienne nibari mu bintu nkunda buriya. Yego. Ndi fiyeri yo gukunda iwacu aho mvuka. Yego. Nubwo mba mu mujyi wa Kigali ariko buriya nkunda iwacu akarere kanjye, nkunda igihugu cyanjye, niyo mpamvu mpora nkifuriza ibyiza. Uzumve n'ahantu hose nzasengera. Nsoza mvuga nti Mana uha umugisha igihugu cyacu. Yego. Ukigushiriza imvura y'urujojo. Sibyo. Wapi imvura y'amahindu. Ya mvura ikushamura abantu ikabatwara, ikagusha amazu. Yego. Mbabwira Imana ngo ma jya uturinda imyuzure. Yego. Eh. Ariko abandi bo baba barimo bavuga ati rateye hubwo ngiraguye ngo abantu barapfuye barashize. Yego. Banyarwanda umva muze dufatanye tubwire abantu kuri ubugoye bafite aha ku mashosho medi bubavemo mu izina rya Yesu. Kandi mujye mudusengera. Yego. mujye mudusengera. Reka nsaba abantu bakomeze basure YouTube channel yawe Abayezu TV kandi bagushyigikire bakande subscribe nyawe be kukurwanya kuko hari abantu dufite baturwanya bakaduca intege bakadusenya. Erega abanzi b'ibyiza ntago bazabura wa mugabo hanze ahanga ntago hazabura abanzi b'ibyiza. Reka tubasengere tubasabire umugisha kuko ntabwo ari bose. Dusabire umugisha abadukunda ariko dusabire n'abanzi bacu yego. Ndetse Mana sengeye aba bantu birirwa babwiriza kubw'inda yabo. Yego. Ibintu bidasobanutse uzubisenye wongere kubashyiramo ijambo ryawe. Mana sengeye abanyarwanda ubaho umugisha badukurikiye muri aka kanya, utanga umugisha kuri buri wese ku mutoya n'umukuru mu nzego zose, utanga umugisha, utanga amahoro mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, impande enye z'iki gihugu, imipaka yose igize igihugu cy'u Rwanda, abamarayika bo mu ijuru bakigote imbere n'inyuma. Kandi nsabiye umugisha ingabo z'u Rwanda, ndagushimiye rero kuturindiye umutekano, ngushimiye kuduhaye umugisha, ngushimiye ko ubutumwa bwiza bugiye kwamamara, kandi ngushimiye ku bw'ubu byutse usutse mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abantu benshi bakaba bihanywe kandi abantu benshi ukaba ubahamagaye, bivuze ngo tarabonekire dotaye. Nubwo abageni babaye benshi ariko tuzicana mu bwami bwawe. Icyubahiro n'ikibi cya mu izina Yesu Kristo. Amen.